Boss wanjye turagenda se? Ariko mwebwe uko mumeze abamotari, boss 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 boss, muragenda muragenda ubundi. Rega mama muri ba boss. Ubu se wamenye uwo ndi we? Reka nze reka nze. Ngutegereje boss. Ariko wamenye neza none. Nakumenya fani. Nasi bwo wambazaga ibiki mbwa yewe ba boss muragenda abantu bose muragenda wamenye noneho. Twayira twagise twayikira. Mbona muhekanye nk'ibitera muri kuva he muri kujya he? Fande badufasha rwose. Badufasha nk'umubyeyi yandembanye pe. Urabona ukuntu ameze nawe. Ese ndi muganga. Badufasha nk'umubyeyi. Nanjye aho ndi kujya ntabwo mazi neza. Turakomeza hano tugende tukwitera kuri kaburimbo twongere tuzamuke tugirira ruguru twikubite ku muhanda w'igitaka nanone twongere tugaruke turahita dutambika. Safari ubona tubutwiriyo turazamuka gutya turamanuka gutya turi buce. Nanjye simbizi neza nimba turazamuka nimba turakomeza tugatambika ariko tumanuke. None amaherezo ubwo no kumanuka epfo. Ikintu tugiye gukora rero tugiye gupanga ukuntu uriya musaza twamukura amafaranga uriya mufana. Kandi dore ngo uriye. Uri kumureba? Dore rero sasa ngo uriye. Uriya mufande. Ahubwo egera inyuma atakubona, egera inyuma gake atakubona. Noneho uri ukuvuga, mbwira uburyo bavuga tumukura amafaranga. Urabizi ikintu twakora. Cya gifana. Ugiye kwigira umurwayi ubwo turamukura amafaranga wangu. Noneho kamwereka ugiye kumeka. Ugiye kumeka tugende meze n'umuntu kugenda byananiye. Ibyo nabyo ngende narembye nkavuga. Noneho umubwire amafaranga yo kujya. Mani kumbije kiwe. Urembeye icyarimwe se? Wakintu uri kugira ngo tubone. Nagatubona. Ceceka. Nagatubona. Nyine nakubwiye ko amafaranga tugomba kuyarya. Ngiyewe ndarwara amafaranga arayaduha. Tugenda ahubwo. Ibi ni ibiro gusara. Ceceka. Mbona muhekanye nk'ibitera muri kuva he muri kujya he? Fande badufasha rwose. Badufasha nk'umubyeyi yandembanye pe. Urabona ukuntu ameze nawe. Ese ndi muganga. Badufasha nk'umubyeyi. Badufasha. Mubyeyi mfasha rwose. Nubwo wanguriza 20,000 byankorera rwose nkamuvuza. Kandi n'umugisha wawe ubona burya. Si babandi bari guteka imitwe muri iki gihe. Oya. Simuze kunekayo imitwe. Oya nta mitwe nayo, nayafana. Ndi ubufasha rwose nk'umubyeyi. Kandi ubikore wikorera wifasha. Ineza umuntu ayisanga imbere. Ineza umuntu ayisanga imbere. Dufashe rwose, dufashe. Twebwe abafande bamanyenye n'ibirokoroko ntabwo tugendana amafaranga mu ntoki mu mufuka. Tuyagendana kuri telefone. Ufite telefone ngo nyabohererezeho? Ndayifite rwose. Urayifite? Ndayifite. Ni kangahe? 078 05 93 70 7 49. 49. Bajya mushaka amafaranga angahe? Bashaka 20. 20? Yego. Ndabizi mufite telefone. Yego. Ndabaha 6 reka mpe. Ugize neza rwose. Muzayama nyuma y'iminsi 2 murayama. Nta kibazo, nta kibazo. Nta kibazo rwose. Ugize neza mubyeyi, mubyeyi mwiza. Umurwayi se urwaye ikira. Banda kubita gake rwose ararwaye ameze nabi. Mbitegereze neza. Amafaranga yanjye nayabahaye, kambitegereze neza. Yego. Ejo amafaranga yanjye ejo nka saa 3 nzabahamagara mumbwire aho muherereye mumpe amafaranga yanjye. Yego. Ngaho mugende, nababonye nabitegereje. Kandi murakoze rwose. Murakoze rwose. Sigarana amahoro kandi. Ejo bitarenze saa 3. Nta kibazo afana. Bitarenze saa 3 nzabahamagara. Nta kibazo. Mumbwire aho muri inze mumpe amafaranga yanjye. Yego yego. Murareba amanyenyeri namba n'ibirokoroko. Mwanyitegereje neza. Ejo turi kumwe none nzabashaka saa 3 za mu gitondo. Muri kundeba iki? Inze nyabaka nyisubize. Mwihute vuba. Mwihute. Mwihute rero mujye kwivuza. Ubu bazayama kuko ubu nibanetse y'imitwe. Bamisubirire. Alo, amakuru? Muraho neza? Yego, amakuru yanyu? Ni meza nta kibazo. Ni fande muvugana ya mafaranga ku munsi wagezeho kwa 3. Yego. Nababwiye saa 3 za mu gitondo. Muri gana hehe ngo nze mabasange mu amafaranga yanjye. Okay, abantu ubu tuvugana? Ndi Kimironko ariko wamfasha nkaza kureba umwanya tukareba ukuntu tubigenza nkareba ko nayaguha. Oya, nge ndayashaka kandi ngewe nkora nk'itegeko nk'umufande. Yego nibyo ndabizi rwose ndabubaha kandi mwakoze, ndaza kureba kukubwira ahantu turahurira nyaguhe. Ndaza ahantu turahurira nyaguhe rwose. Oya, mutaneka y'imitwe kandi ngewe nimuneka y'imitwe ndabafunga ndabamarira muri gereza ngewe rero. Ntabwo twabikora turabizi, urica ugakiza wewe. Sunzi se uko neye, nubizi uko neye koko? Ndabizi n'amapeti yawe afande. Reka nze muhita muyamba. Yego. Boss wanjye turagenda se? Ariko mwebwe uko mumeze abamotari, bosi muragenda ubundi Rega mama muri ba bosi kuko tuba twaje gushaka yanyu. Ubu se wamenye uwo ndi we? Ahubwo se twigendere chef we. Nyirugo se simuzi ndakuze regura umudiveri. Uri n'umujiya ndakuza ahubwo akira twigendere. Mwebwe ko mwabaye ngo bosi muragenda. Bosi muragenda. Nizo nshingano zacu kubatwara chef wanjye. Ndumva utamenye uwo ndi we kanze tugende. Mbe ngutegereje boss. Mbe ngutegereje hari wasanga utari butinde. None wambonye noneho wamenye uwo ndi we noneho nakonya afande. Ariko wamenye neza noneho. Nakumenya afande. Nese ubwo wambazaga ibiki mbwa yewe ba bosi muragenda abantu bose muragenda. Afande rwose mbabarira, afande rwose mbabarira, ntago nzongera gukina imikino mubyeyi, inkoni zamba mubyeyi, ntago nzongera gukina imikino. Mbabarira afande. Ubu rero ugiye kuntwara. Yego mubyeyi. Aho ndakubwira unjyana. Ndi afande rwose, aho njyana hose nushaka unjyane muri wese afande ndajyayo. Afande twajya hehe wari ujya. Turagenda ndagapfa nicaye afande, turagenda no kuri kw'Imana. Ngaho afande akira. Ngaho aho ndakubwira ujya. Turagenda afande. Ariko safani igihe twareye tugenda neza tugiye gusazira mu nzira koko, aho tugiye ni hehe? Nanjye aho ndi kujya ntabwo mazi neza. Turakomeza hano tugende tukwitera kuri kaburimbo twongere tuzamuke tugirira ruguru twikubite ku muhanda w'igitaka nanone twongere tugaruke turahita dutambika. Uzi ko turi gukora ingendo nk'izo ntumwa Paulo muri Egiputa. Twongere dutambike twongere tuzamuke leta tugera ruguru. Ariko ingendo kunkoresha amafaranga urayongera. Ruguru tugende ruguru leta tugera ahantu mu gipangu. Narambiwe ahantu hose wanjyanye wanyobeje, ubu rwose natangiye no guta umutwe. Tugende umenye ko uhetse fanda. Yego afande, ariko ni nkwishyuza. Kate tugende tuzamuke twongere tumanuke tuzamuke ruguru leta tugera. Safari ubona tubutwiriye turazamuka gutya turamanuka gutya turi bucye. Nanjye simbizi neza nimba turazamuka nimba turakomeza tugatambika, ariko tumanuke. None amaherezo ubwo no kumanuka epfo tumanuke hano abandi amaherezo tugende, ariko uko hasi kandi. Komeza ugende. Bakuri moto ariko ntago nyine afande nakubashye rwose urabizi. Abasivili ubundi mumeze. Afande rwose ntako ntagize c'inkoni zamba basi nanjye ndananiwe. Mwakishije makeya. None sindasubirayo ntakubone sansi ishize. Ihangana afande. Reka mbe wada. Afande utwo dufaranga mwatumpa nkagenda nkagira urabona ko rwose bunyiriyeho. Urareba hano hantu turi? Ndahabona afande. Wahitegereje? Ni mu ishyamba ndahabona rwose. Urareba ko ari ungejeje rero. Yego. Tubivuganeho ejo uzaze uzansange hano. Uzansange hano, ahangaha niho nzakwishura amafaranga yawe. Afande ntayumpa. Uzansanga hano ejo. Oyora yawe. Ni ahangaha. Kubona twatinze mu rugendo. Abantu narinze kureba ndababuza.